umwana mujyana kabwayi cyo giye se yarana hari yaratarasubira mu Bugande umwana mujyana kabwayi mbi kabwayi nabaye ya mezi hafa 5 nta muntu n'umwengeraho nibwo buzima iyo myaka yose nari mazi kabwayi mezi yose nari mazi kabwayi nta muntu wangiragaho uretse gutungwa n'abantu imana ubwayo mama ihangane Ano nyimara kubyara ndagerageza cyane cyane ariko byumve hari mama twari duturanye niwe yagafata kamisha akanshira mu rugo rwe yahangeza nabwo bakansanga bakankubitira nakubiswe inkoni nyinshi nakubiswe Yes, reka nizere ko gahunda zimeze neza, reka nizere kuri amahoro kandi ukomeye ukurikira kandi ukunda Baraka TV udukurikiye uri mu bihugu bitandukanye, abadukurikiye bari mu Rwanda, abari hanze y'u Rwanda, abari ku migabane igiye itandukanye igize inosi dutuye, reka nizere ko muri amahoro cyane. Ni Baraka TV, ndi Albert Niyonsaba nk'ibisanzwe kuri kamera zacu cyangwa se nk'uko muze kubimenyera, tuba turi kumwe n'abatumirwa umunsi ku munsi kandi batandukanye, ariko nta kindi tubazanira no kugira ngo dufashanye mu buzima bwacu bwa buri munsi mu biganiro mushima ko tubagezaho cyangwa se ari nibyo tubagezaho mwabidusabye ari byiza cyane. Reka twakire mama turi kumwe hano kuri kamera zacu adusuhuze. Mama turakwakiriye. Yesu nashimye cyane. Amahoro y'Imana abane namwe. Amen. Nitwa Mutezimana Marie Louise. Umwana w'abana 10. Kutangaye cyane. Ariko rero mu abana 10 hariho abana 8 babiri barapfuye. Kabashimye Imana cyane ariyo yaje ikora nubwo mu buzima busanzwe ngenda nkura n'intambara nyinshi ariko Uwiteka ambera umurengezi. Ati Uwiteka ambera umurengezi. Nagize umugisha umukristo, nkunda gutangira ikiganiro cyane imbere yacu twiragije. Uwiteka reka ngusabe iki kiganiro tugiye kugirana tugize Imana kugira ngo ibyo tuza kuvuga bize kugira abo bifasha. Data mu izina rya Yesu, uri Imana nziza, uri Imana ikiranuka, uri Imana ifite ubutware, uri nyir'ibihe, uri isambu itarumba kandi uri igiti cy'inganzamarumbo. Mana hari icyo wavuganye nanjye ndakiciye ku isezerano ryawe, kuko uri nyir'ibihe, kuko uri kumwe nanjye, kuko uzahoraho ibihe byose. Isaha nk'iyi dore ndasenze nyakubaha Imana, dore nzamuye ubwoko bwawe buri imbere yawe aya masaha. Mwami Imana ndabukweretse kugira ngo uburinde, uburinde imbaraga z'umwijima, ubarinde imyuka mibi, uburinde ibyishyira hejuru. Ndetse Mana nsengera igihugu cy'u Rwanda kugira ngo ugire ikirinda, ukirinde ukigirire neza, ukirinde indwara z'ibyorezo kandi ukirinde korona mu izina rya Yesu Kristo. Mwami Imana abayobozi bayoboye igihugu cy'u Rwanda aya masaha ndabashinganishije muri amaso ya Yesu Kristo kugira ngo bagote kandi abashyireho uburinzi bwawe. Uri Data wa twese, uri nyir'ibihe, uri isambu itarumba. Mana nyir'ingabo aya masaha nsengera abayobozi bayoboye igihugu cy'u Rwanda. Nyemera Data Mana nyir'ingabo ubashyireho uburinzi bwawe n'ubudahangarwa mu bwenge wabahaye, guhera ku nzego zo hasi gusubiza hejuru. Ni ukuri ndabasengeye kugira ngo Mwami Imana ubandike imbaraga, ubahe ubwenge bwo kuyobora igihugu cy'u Rwanda. Ndetse Mana nyir'ingabo ubashyireho uburinzi bwawe n'ubudahangarwa.
icyo neje kuri bo n'imbaraga z'umwijima nirukana imbaraga z'abadayimoni kuri bo mu izina rya Yesu Kristo nyine mwami mwami bakomereze mu bintu bwawe kandi data mana nyiringabo rero senge abantu bacitse intege banamutse basubiye inyuma senge abaririmbyi senge abavuga butumwa senge abashumba kugira ngo mwami mana wongere ubandike imbaraga zo kugukorera data dore benshi bacitse intege basubiye inyuma niyo mpamvu winginze ngo yamasaha nyiringabo imana wongere imbaraga kandi ubahe umubyutse usuke umubyutse muri bo yewe nyakubaha imana ubereke kuri imana ishobora byose kandi ubereke kuri umurengezi ngaho urengera igihugu cy'u rwanda rero urengera abayobozi b'igihugu cy'u rwanda urengera abagituye yewe nyakubaha imana tutibagiwe n'abana batoya mana ubarinde indwara z'ibyorezo tutibagiwe nyakubaha imana abayoboye igihugu cy'u rwanda cyose mwami imana kugira ngo biteho kandi ubarengere kandi ubarwanirire yewe nyakubaha imana iyi saha senge ibindi bihugu byose birimo indwara z'ibyorezo zigiye zitandukanye ndetse korona yogoje igihugu cyose nyemera mwami imana umanukire gukiza no kurengera abantu bawe kandi umanukire kubaha uburinzi bwawe yewe nyakubaha imana ukomeze kubaha imbaraga zo kwirinda korona yewe nyakubaha imana ubahe kugorogerwa n'ijambo ryawe wakoze ni mu izina rya Yesu amen amen turagushimiye cyane udutangiriye neza utwinjiza mu kiganiro n'isengesho rero nifuje kuganira nawe ati ndoma mushimi imana ndo mu Kristo uri mu Kristo nyawe ntago yaba urubamye yego niyo nifuje kuganira nawe kugira ngo musangize ubuhamya bwanyu nanjye ariko nimushaka ubwanjye nanjye nzabuba hanyuma uti rero ndo mu mama w'abana umunani yari icumi ariko hasigaye umunani tukihanganisha abana babiri barapfuye niravuyemo undi arapfa ndamuhamba yari umwana w'umuhungu yihangane hanyuma rero ati mfite ubuhamya bwinshi cyane nshaka gusangiza abadukurikiye ariko kubigaragarira buri wese kuri kamera ntago yakibaza ko nta buhamya ufite abadukurikiye bamaze kubona kuri kamera zacu ko rwose uko byagenda kose mufite ubuhamya byonyine no kuvungana gutya abana barabyaye abana icumi icyubahiro cy'imana nabyo ubwabyo ni ubuhamya icyubahiro cy'imana hanyuma rero Kristo uko usanzwe ubigenza rero umwanya ni uwanyu kugira ngo tuganire yego wumve ko ni umukristo mugenzi wawe kugira ngo tuganire twisanzuranyeho yego reka tubanze turirimbe indirimbo igice kimwe kuko burya umuntu iyo agiye kuvuga imana ayivuga nta na kimwe ashigaje tunganire imana ubudasiba mu byo ukora byose yubana nayo yamvira umwuka wiz'urukundo ntasa n'uzagira nubona Yesu ntasa n'uzagira nubona Yesu tunganire imana ikuyobore nutumbira yesu uzaba nkawe niyirengagiza uwiyambaza uyoboke yesu wanjye ni shobuja yamvira umwuka wiz'urukundo ntasa n'uzagira nubona Yesu Imana nishimye cyane ntabwo ari ngombwa kuvuga ibitero byose nubwo n'abantu bikurikiranye ariko burya ngo utumbiriye Yesu Yesu ni umugabo w'ibigango ni umugabo ukomeye ni umugabo ufite imbaraga ni ukuri nabonye imana mbura n'umwana wayo imana yinjiriye neza cyane nubwo njya nkora n'ibigeragezo byinshi ndi muri iyi si ariko ngo uwishingikirije ku Uwiteka uwishingikirije ku mana ye nta kintu yabura n'imana ni umubyeyi ushima Yesu rero nubwo nagiye nkora n'ibigeragezo byinshi bitandukanye
nagiye nkura n'ibigereza bigibishye bitandukanye ariko Imana ikambira ngo ndi kumwe nawe mwana wanje ubu rero ndo umubyeyi ushima Imana Imana rwose yagize neza yarakoze Imana yampaye abana yarabanje nkimara guhura n'ikibazo cy'ubumuga ubwo ngubwo ndangije nzaguhura nacyo ndagenda ndiheba nabaga mu miryango mvukana n'abana barenze 10 barabana benshi cyane tarakomeza kugira ngo abadukurikiye baze gusobanukirwa neza undi birimo mu mpamvu yatumye nifuza kuganira nawe duhuye ahantu urambwiye ati nshakisha ndi gushakisha nyine imibereho ndavanti byiza tuganiriye tukaganirira abantu ati ngize ikibazo gituma niheba kubigaragara abari kutira mu kuri kamera wabuze ingingo ebyiri ni rumwe n'amaguru byagenze bite wabyisanze mute byaje bite kugira ngo ubumeze gutya nyine abantu bari bakureba badukurikiye kuri kamera zacu ngo giye uko byagenze navutse afite amaguru nk'abandi bana naragendaga narifite amaguru rimwe na rimwe bakambwira ngo ni intambara yaciye amaguru ngo ni munyeza yaciye ababyeyi niko bajyaga bambwira rimwe na rimwe ndetse n'abo mbyaye bakambwira ati se mama wabaye iki ntabwo ni intambara yaciye amaguru rimwe na rimwe nahura n'abantu bagenzi banjye bambaza byinshi avuga nuko byagenze mbese kubivuga nanjye bikananira nk'ahubwo ni intambara yaciye ariko naje gukurikirana amateka yanjye nza gusenga Imana Imana iza kumuhishurira icyo nabaye nsanga ngo naracitse amaguru mfite imyaka 3 n'umwana mutoya nari umwana mutoya cyane ubwo navukana n'abandi bana barenze 10 kuko data yarashatse abagore babiri ariko mama niwe wari umugore niwe wari umugore mukuru mbere yo kuvukana n'abandi bana afite ikibazo nahuye n'ibigeragezo byinshi cyane bikakaye aho tuvukana bakanyanga yewe nakubiswe inkoni nyinshi nakubiswe inkoni nyinshi mbese ngaragara nk'aho nari umuntu nkajya nkongera ku baturanyi nkubitwe inkoni nyinshi ababyeyi bakankubita abo tuvukana bakanyanga nkura n'ibigeragezo byinshi hanyuma y'aho ngaho kubera kugenda ndaraguza hirya no hino nta bushobozi ufite mu rugo aho navukaga ntabwo numvaga cyane kubera ko nafite ikibazo cy'ubumuga hanyuma ababyeyi bawe uraza kwihangana abadukurikiye nawe turamusaba yihangane mu kiniga cyinshi ariko urukumva birumvikana cyangwa se birumvikana ku badukurikiye baza kubyumva neza cyane uti mu kiniga mu rugo yabaho tuvukana ababyeyi ubwabo bakantoteza ngakubitwa inkoni bagutotezaga bagendeye kuki urukumva nyine waba ufite ikibazo wenda umuntu yahita atekereza ati wenda nuko atakoraga nk'abandi wenda barakoraga we ntakore noneho ababyeyi bawe abakabo bakwikubitira kugira ngo ukubitwe n'ababyeyi bawe n'abavandimwe wenda abavandimwe birumvikana ariko ababyeyi bihaterwaga n'iki ababyeyi nyine rimwe na rimwe hari igihe basigaga aho mu rugo bakajya guhinga wenda bagasanga wenda ntanakubuye kandi nkagiye gukura nibo narishora kuko nagenderaga hasi ntakaguru na kamwe nari mfite ubwo guhinga twagusize aho ngaho twasanze nta n'ikintu wakoze ntiwanakubuye yewe ntiwanatetse ndibuka rimwe bigeze kuba nkubita agatara hano ku jisho ni ubwa mbere abana banjye babyumvise bihangane kuko nari narabaha n'ubuhamya neza mama ihangane unihangana kugira badukurikira byumve ariko birumvikana nyine ariko muraza kwihangana nari narabaho ubuhamya nk'isa ibintu byagiye bimbaho gusa nari nambwira Imana ngo mpane igihe cyo gutanga ubuhamya ntikiragera ariko Imana ikambwira ngo jya uvuga aho nagukuye ibintu byose ubivuge kivuga aho nagukuye ubwire abantu bose kuko nakugize icyitegererezo kugira ngo abantu bose bamenye ko ni Imana kandi Imana ishoboye byose rimwe rero baza kunkubita agatara mfite n'inkovu hano ku jisho icyo gihe ndakomereka cyane kuko nyine bari bansize mu rugo nyine nta kintu nakoze icyo gihe ndababara cyane ndavirira numva amaraso menshi ariko hanyuma nyine bajya kuzana ibyo kunyomoza baraza baranyomora mva mu
muri ubwo buzima ngeragezwa cyane ngeragezwa cyane abo tuvukana bakanyanga ababyeyi bakanyanga bose nkasa nkaho nta kintu mvuze imbere yabo bakabati dore cya gicumba dore cya kimuga aho wagisize niho gisanga ubwo naragerageje cyane bikomeye ariko hanyuma yaho ngaho naje kubyara ngira umwana wa mbere w'imfura nawe umubyara amaze gutinyirwa n'inda n'umuntu wari waraturutse hanze w'umunyamahanga tutaragera ahantu waje gutwara inda turacyakomeza handi watubwiye uti nabaye mu miryango igiye itandukanye tube turetse gato kugera aho wabyaye wagiye mu yindi miryango uvuye mu rugo ho kuki wari uhavuye wabaye mu yindi miryango gute mama yarapfuye ababyeyi bari batakiriho hoya bari bahari naragerageza cyane naragerageza cyane bikaze noneho nyimara kubyara ndagerageza cyane cyane ariko byumve hari mama twari duturanye ni wajya gafata kamisha akanshyira mu rugo rwe yahangeza nabwo bakansanga bakankubitira nakubiswe inkoni nyinshi nakubiswe inkoni biriya biti bita ngo ni imiyenzi byo mu cyaro narakubiswe cyane bihagije noneho bimaze kugenda gutyo nkimara kubyara urumva nakomeje ndagerageza bitewe n'ubuzima nari ndimo kubera kurara gusa hirya no ku gasozi bantendera amaze kuntera inda n'uwayinte nta kintu yamfashije umwana wa mbere y'imfura afite imyaka 23 aracyariho arahariho ariko nawe afite ikibazo cy'uburwayi ibintu bijyanye n'imyuka mibi bajya bamwoherereza ariko hejuru yo gusenga imana arasenga cyane nawe tujya tubona imana igenda ibikuraho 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 ariko hejuru yo gusenga imana hejuru y'imbaraga z'abana b'abantu hari imbaraga z'imana ubwo yaragerageza cyane ndageragezwa ku buryo igihe cyaje kugera umwana wa mbere baramunyaka baramujyana isa aramujyana amugejeje iwabo baramwanga amujyana kwa nyirakuru byarase amaze kuhamugeza umwana agenda abaho mu buzima bubi cyane ararwara cyane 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 ariko none umutware waguteye inda we mwahuriye he mwahujwe n'iki nyine yari yaravuye hanze mu gihugu cy'u Buganda yaraje mu masambu y'abantu b'iwabo bahacitse ku icumu noneho rero n'ubundi kuko yari yaragiye i Buganda yari umunyarwanda yaragiye kuba mu Bugande aza kugaruka mu Rwanda n'ubundi niho twabonanye nari ndi umwana mutoya cyane nanabyaye mfite imyaka 15 ubwo buzima yaranandutaga cyane bikomeye ubwo buzima yari yagutenda ubigizemo uruhare cyangwa nta ruhare nabugizemo kubera ko urumva narahunze nari narahunze urugo hari umuntu w'umumama najyaga ndaza wari waracitse ku icumu nta mwana n'umwe yageraga wahunze iwanyu ugiye kuba umumama ugiye kuba umumama niho nararaga ubwo rero ni ukuvuga ngo abo bantu bose nyine bagabo bazaga nyine ariho bansanga niho bazaga bansanga nyine nje gutwara inda nyine ntazi uko bigenze urumva ko nari ndi umwana mutoya cyane wari umwana none se uhunga iwanyu ntago bifuje kumenya tese umwana wacu ko atakibaha bifuze kumenya aho wabarizwa igihe cyaje kugera nyine ngaruka mu rugo nanabyarira mu rugo maze kubyarira mu rugo nyine ngo noneho nahuye n'ubuzima bukakaye cyane nyine n'ubuzima bukakaye cyane ku buryo urumva nta kintu navugaga nubwo ntasengaga ariko navuga ngo mwana mbabarundengere rya none mbone naramuka ubwo umwana yaje kurwara ngeze mu rugo amererwa nabi cyane igihe kiragera ngo ikabwaye banyakira igipapuro ni abaturanyi bakinyakiye ubuyobozi bw'umudugudu n'umurenge umwana mujyana ikabwaye icyo gihe se yari anahari yari atarasubira mu Bugande umwana mujyana ikabwaye mba ikabwaye nabaye y'amezi hafi 5 nta muntu n'umwe ngeraho muri ubwo buzima iyo myaka yose nari maze ikabwaye amezi yose nari maze ikabwaye nta muntu wangeragaho uretse gutungwa n'abantu n'imana ubwayo mama ihangane n'imana ubwayo niyo yari intunze kuko ubundi aho mu rugo barambwira ngo rigashaka ikirago ngo shaka ikirago cyo kumuhambamo ngo kuko byarangiye nyine hamwe no gusenga imana imana yarafashije ikora imirimo n'ibitangaza ngikabwaye umwana baramuvura bamwitaho nafashijwe n'abamaseri benshi bagiye batandukanye nabo bampaga ibyo kurya n'ibyo kwambara n'ibyo kwambika umwana yewe afite n'undi bavukana nawe naje gusubira mu rugo
Nasi wenyine ndakomeza wagira gezwe kubura ko nta nasengaga nyine no kugira ngo mbone imibereho y'abana mbone ayo mavuta yo kubasiga n'iki ndongera ntware ndinda mu rugo bozemo nabwo twarinda yuwo mugabo cyangwa ni uyu mugabo bavukana w'umusirikare n'uwavukana gaba n'uwari wagutenda n'undi bwa mbere bavukana w'umusirikare Hurwana nini siko yimpera nta kintu yigeza marira nakwemba mu rugo buzima mbika bwayi fite umwana muto ya uruhinja ndese barakurikiranaga undi numva yarafite nk'umwaka n'aho n'undi bakurikiranaga ntago barutanaho uwo ngwo wundi bakurikirana afite imyaka 21 uwo ngwo ntago turi kumwe nawe yaje kunanira ava mu bandi bana hari inzererezi ariko hari nyine leta yamukuye mu buzererezi hari ahantu yamukodeshereje nawe kuko afite abana ubwo buzima mbubamo noneho mbonye bikomeye mbonye nkomeza gukubitwa inkoni nyinshi mu rugo naje kugira gute hari umuntu wambwiye ati ariko ati wakwijyanira Kigali ko hari ubuzima bwiza ko nta kibazo uzahura na Kigali ko bafasha abantu ubwo ngubwo waramaze kugira abana babiri nari mfite babiri nuko noneho birangiye ubwo ngubwo uwo mumama arantwara ndabyibuka kuko iwacu ari hari mu majyi hepfo mu Ruhango arangije ntegera imodoka icyo gihe umwana w'imfura namusize mu rugo nahise nandika urupapuro mbwira iwacu ni njyewe nagiye i Kigali ntimuzandebera umwana ubwo naraje mpingukira Nyabugogo niho nahingukiye urumva naje nkunga inkoni nyinshi nakubitwaga nubwo nabaga mu rugo nubwo abantu banamfasha ngo mbone icyo gikoma cy'abana nagishyiraga mu rugo nk'aho abana bakakinyweye bakakibura nabwo ntibakibone ndibuka rimwe baje no kunyirukana banyirukana mu nzu tugendara mu nzu yari idakinze naraye mu nzu idakinze inzu ni urugi ntegetseho gusa narwo rutari ruteyeho nararufashe ntibegekaho n'amadirishya yari arangaye inzu nyegeramamo n'abana banjye ubwo buzima narimbayemo bwari bugoye cyane kubera ko abana urumva mu bwo buzima nta n'icyo kugira babonaga nta nubwo bari bakitwitayeho uretse gutungwa n'abantu abantu ajya kubona nkabona bazanye ibijumba nkabona bazanye imyumbati bakaza nkabona uko nteka ibyo kurya by'abana ubwo buzima mubamo cyane bikakaye kandi igihe cyarageze mpita nzamukanizira i Kigali kubera kugira ngo mpunge mpingutse muri Nyabugogo ndibuka naraye hariya muri Nyabugogo urwo narayeho sindwibuka naho nahamaze iminsi abantu batangira kunjyana mu muhanda ati ngwino ujye gushaka ibyo kurya by'abana ntabwo abantu nari mbazi ariko naragendaga kureba amasura y'umuntu nk'aho Imana yanyuraga atajya kuri runaka nkagenda nkinjira nko mu iduka ry'umuntu nkavuga nti basi wamfashije nkabona icyo kurya cy'umwana nkabona umuntu wenda mpaye icyo gihumbi icyo nkona mpaye ibyo bibiri ubuzima burakomeza abana bakabona icyo kurya igihe cyaje kugera rero nkunda kohereza mba muri ubwo buzima i Kigali mpageze nabwo nyine nkoheza mpura n'ubwo buzima kuko ntayo gukodesha inzu nari mfite niho nagiye mbyara byara abana bangahe ndumva narabyaye abana ubu ngubu ni abana 8 urumva mu cyaro naturukanyeho babiri ubu urumva abana babyare mu mujyi wa Kigali kuba mu mujyi wa Kigali rero nawe nkugezemo urumva nahuye n'umuzima mukakaye umuntu akaratinda kwishyurira inzu abana nabo mbabyara muri ubwo buzima ngeza ku bana 5 urumva nta mana nari mfite ntabwo nasengaga Imana ubwo buzima mbubamo mba muri ubwo buzima kugira ngo abana babone icyo kurya n'icyo kunywa hanyuma maze kubyara abana 5 ku mwana wa gatatu nibwo navuze nti reka ntigiye kwisengera Imana numva ijwi ry'Imana riransanze kumva Imana namwe ngo haguruka ugire gute haguruka unkorere nagiye gukizwa nta muntu njyanye ndagenda ndatahira ndasenga njya mu mazi menshi ndabatizwa ndabyuka kugenda batijwe n'abapasiteri babiri ndatangira njya muri korari ndatangira ndaririmba mvuga ubutumwa mvuga Imana mvuga uvuga Imana igira neza Imana impa imbaraga impa amavuta impa n'igikundiro ku bantu tutari twakomeza utubwira uza muri Kigali usize abavandimwe usize abanditse urupapuro ruhaye mu rugo babwiye ati ndagiye none ugeze muri Kigali ubwo buzima bwose burabaye abavandimwe cyangwa se ababyeyi nta wifuzaga kumenya aho uri wowe ntago wamenyaga amakuru yabo byagendaga bite
ntago namenye amakuru yabo keretse nyuma nibwo abana nibwo nyina batuvukana baje kumpamagara barambwira bati se wagiye Kigali nagiye Kigali rimwe na mwenda basaza nyina bakaza kunsura Kigali hari na murumuna wanjye mu bwo wagiye kuba mu Buganda n'abajyaga zakasura akongera kamanuka kigendera ubwo rero abana nyine babaye mu cyano aho mbona bahuye n'ubuzima bukakaye abantu bakajya bambwira batari ku bundi nimba baragiye Kigali ko barafatishije watwaye abana bari kuba ariho mu buzima bubi ubwo nyine igihe cyaje kugira nyine abana ndabatwara turabana urabatwara tutari kwajyana n'uko wakijijwe ubwo ni ukuvuga ngo nyine kubera ubuzima bubi n'iki abo bana batanu bane baje kubyara bose baragiye badahuza base kubera nyine ubwo buzima kubera ubwo buzima ariko babiri baravukana babiri muri abo batanu ba mbere babiri baravukana nuko rero warukomeje utubwiye uti naje gufata umwanzuro wo kuza kuvuga ngo ngomba gukizwa ngomba gusenga winjira mu rusengero nyine uragenda urasenga uyoboka inzira y'Imana nuko ujya mu mazi menshi yego maze kujya mu mazi menshi rero ukumva waruhunze ubwo buzima bwari bute ubwoba bwari bukakaye yego ubuzima bwa Gikristo bwo wubaye mute nibura wahari amahoro wagiriyeyo cyangwa n'ubundi kugeragezwa byarakomeje ubuzima bwa Gikristo rero nabwo nahuye n'intambara nyinshi urumva narasenze noneho abandi bankodesheraga izi nzu baza kubihagarika barabireka kubera ko nta kindi kintu nari nkibamarira baje kubireka bareka kunyishyurira inzu bavuga bati nta kindi tugipfana nyine ubwo nibyo nibyo ariko tutarakomeza n'izo ntambara zose wakuriyemo ukura wanyuba kwanga niwe baba barabashije gutuma wiga cyangwa nabyo ntabwo byabaye ntabwo nigeze niga nagarukiye mu wa gatatu primaire kubera ubuzima nari ndimo nyine ntabwo nigeze nkomeza amashuri kandi wakuze ufite papa na mama yego papa wanyu yarafite umugore umwe yarafite babiri yarafite babiri nabitubwiye yego niyita ku mwana we mana yanjye dukomeze rero ugiye gukizwa ba bandi bakwishyuraga inzu bavuga ati nta kiduhuje nawe nta kiduhuje baba barabihagaritse bahita babihagarika nabo bongeye kubonyeshyurira inzu mba mu bwo buzima nyine n'abana batanu nta kazi ngira mu mujyi wa Kigali uretse gusenga Imana yonyine nasengaga Imana nkabona umuntu azanye ifu y'igikoma nkabona azanye ubugari nkabona azanye umuceri ubuzima nyine bugakomeza mbaho muri ubwo buzima nta mafaranga yo kwishyuriza mfite igihe kimwe hari umumama w'umugatolike kuko nabaga hari akakira umukanserege umumama yaje kunyishyurira inzu abajya nyishyurira inzu y'ibihumbi icumi ya buri kwezi iyo nzu nyibamo ukwezi kwagera akampamagara ibihumbi icumi nkabifata nkabyishyura inzu nabagamo yari inzu y'icyumba na saro ariko nayo ukuntu yari imeze ntabwo yari ikwiriye umukozi w'imana ariko nyine nyibamo kuko ariko imana yari yabyemeye yabishatse igihe cyaje kugera iyo nzu nyibamo mbyarira mwa abo bana nyine ubuzima burakomeza akajya akomeza akanyishyurira igihe kigeze nkomeje gusenga abana nabo binjira inzira yo gusenga bamwe barasenga baba baririmbye muri korari ubwo buzima mbubamo abana biga nta kayi nta karamu turumva nishyurirwaga inzu gusa kwiga urumva ko nabwo batigaga neza igihe cyaje kugera rero ndavuga nti ndabona reka ngende ngende njye mu buyobozi nkabashimira ubuyobozi bwa Kacyiru ubuyobozi bwa Kacyiru rwose bwaramfashije bihagije bwaramfashije abana bariga abana abarimu bajya babirukana mu ishuri nkangenda nkabaka igipapuro cy'ubukene bakajya nkajyana ku mashuri abana bakiga hanyuma watubwiye ko wayobotse inzira yo gusenga cyangwa se yo gukizwa ufite abana batanu kandi watubwiye uti ubu ngubu mfite abana umunani nibo bariho ariko ubundi bari bamaze kuba icumi babiri barigendera hanyuma ari abandi batanu babonetse gute baje kongera guhura n'umutware gute naje gusenga imana nyine byo nta kintu imana wayiburana natangiye gusenga imana itangira kumpa amasezerano imana irambwira ngo humure umwana wanjye nzagukorera ubukwe ndavuze ngo umuntu w'umumama ufite abana batanu noneho nta n'akaguru na kamwe mfite imana izankorera ubukwe biturutse hehe
Ye ntago nabyakiraga naba se ni gipindi cy'Imana Imana se ni kwikorana kwivuga ibyo birashoboka Imana yankuru ubukwe mfite abana batanu nta nakaguru mfite izankuru ubukwe gute ubwo narakomeje ndatitiriza nsenga Imana aho nciye mu nzira abantu bakambwira ati humura Imana iragukunda ati humura Imana ikwitayeho ubwo nkomeza gukomera ndavuga nti ahari koko ndi kumwe n'Imana igihe cyaje kugera rero ndakomeza ndatitiriza ndasenga Imana koko nyisenga ariko nyine ntarahura n'uwo mugabo igihe kigeze ndibuka naje kujya naje kwimukira ahantu mpimukiye nahimukiye inzi maze kutugwa hejuru twabagamo nimukiye nibwo Imana yakomeje kugenda isezeranya igihe kiza kugera Imana koko inkorera ubukwe nk'uko yabimbwiye mba mbonye umugabo igukorera ubukwe tureke kwiruka ukumva batekereza agatese umuntu w'abana batanu umuntu wacitse amaguru ndetse izankora ubukwe binyuze mu zinzira umutware mwahuriye wamwemeye ute ukumva wari ufite gushidikanya kwinshi umushaka kwa mwana nahuye rwose ukavuga ati ndabyanze wenda bikakunda nyuma umutware mwahuriye he niki cyakwemeje ko ugomba kubana nawe inzira byaciyemo rero ni inzira ndende Hoye twaje guhurira mu rusengero turakundana nyine neza yinjira muri abo bana nubwo nta kazi yari afite na nubwo nta kazi agira ariko hejuru yo gusenga Imana igenda idufasha igatanga amanu igakoresha abantu hirya no hino tukabona abana barariye Imana yaje kumwera ubukwe butangaje niyo mpamvu ufite ibyiringiro by'uko nibyo ntarabona byose nzabibona nasezeranye mu murenge Imana ibigenza neza kuko Imana yarambwiye ati humura nzagukorera ubukwe kandi nzazana n'abanyamahanga ndabyibuka ko kuko Imana yari yarabimbwiye Imana yasohoje isezerano ry'ubukwe ubukwe bwanjye bwari burimo n'umuzungu waturutse hanze twamenyanye mu nzira ndimo ndagenda yifuza kumenya mu rugo ndahamwereka igihe kigeze bamubwira ko mfite n'ubukwe ubukwe bwanjye yarabutashye pe yarabutashye arazana n'ishimira nasezeraniye mu itorero minisiteri y'ivugabutumwa Ebenezeri niho nakoreye ubukwe niho nabaye umuririmbyi muri korari mbe muvumbe mu ivugabutumwa Imana ikomeza kugenda inkuyo masezerano niho nakoreye ubukwe ndangije Imana inkuyo ubukwe bwiza ngenda mu modoka nziza ibaze kugira ngo usezerane mu murenge gitifu wagusezeranyije narangiza gutwara no mu modoka ye urumva ko ari kugenda Imana isohoza isezerano shimye Imana ko Imana inkuru igasohoza shimye Imana ko ari umukozi w'umuhanga shimye Imana ko ivuga ijambo yarangiza ikarisohoza nkabambwira abantu kugira ngo banambe ku isezerano ry'Imana nkabambwira abantu bihebye bageze mu myaka 40-30 n'abihebye kugira ngo batumbire Imana kuko Imana ishobora byose isaha nkabambwiye abantu bafite abo bana batanu cyangwa n'abarenze batanu kugira ngo bakomere ku ijambo ry'Imana bakomere ku ijambo ryanyiri ijambo hari Imana ishobora byose ishobora iby'abana b'abantu bananiwe hari Imana ifite imbaraga ifite ubutware ifite ubushobozi hari Imana nyamana Imana y'ukuri n'igitangaza nkabankomeza abantu bihebye kugira ngo Imana ibahe imbaraga zo kugira ngo bakomeze batumbire Imana ngo Yesu ni byose kuba umufite Yesu ni byose Imana ifite imbaraga Imana ifite ubutware kandi ifite ubushobozi nimureke kwiheba Imana izabakorera ubukwe nkaba ndahanga ndi gukomeza abantu bacitse intege bavuga ngo hari aho Imana yaraturetse ntabwo Imana yabaretse ntabwo yigeze ibatererana ahubwo nimwibaze impamvu Imana itari kubakorera ubukwe nk'uko bikwiriye nimwisuzume murebe impamvu Imana itari gusohoza isezerano icyo yavuganye namwe nimwisuzume niba mugihagaze ku rufatiro neza mwisuzume nimba hari icyo Imana yabavuzeho itarasohoza amena hanyuma rero warugeze ku mwanya wo kutubwira ku ijambo ry'Imana rwose ndaza kubaha umwanya muratubwiriza ariko dukomeze hanyuma waje guhura n'umugabo wo mu byaro abandi bantu bamufite abasirikare nubwo ndikwi najatse kwenda kugusubiza inyuma cyane kuko nabanye ari kugutera amarangamutima warira gusa nyine umudukurikiye yabyumva nanjye nabyumva wa muntu waje kugutera inda ndetse na mukuru we niba ari mukuru we umuntu w'umusirikare akagutera inda kugeza ubu ngubu ntago
bajya bifuza kumenya makuru ya cyangwa se ntago bazaho uri wowe ntago uzaho baba na makuru yange bajya bifuza kumenya kuko nabana baje kurwara cyane barwara bikomeye gye ntari bushobora ubushobozi bwo kubavusa yewe hari se wawe wa muhano mu Rwanda bo babahanze mu gihugu cy'Uganda naje kumubwira ntabana bararwaye nako numwabavusa bese ntibagira ikintu babikoraho baza kumpanamira z'ababyeyi babo nabahamagara ntibagira ikintu bambwira kuba mu mavuko yabo nta sabune nta mavuta ndetse barenze bangana gutyo nta kintu bigeze babamarira umwagize 23 nyine uko nabikubwiye undafite 21 n'umwe n'abakobwa nta kintu kimwe bigeze babamarira hanyuma bavandimwe babo n'ababyeyi babo ababyeyi babo baracyariho amagenga ya ababyeyi banjye bariho ubanye na bute rero mw'ibyo byose mwanyuranyemo kukwirangagiza wagize ibyo bibazo byose bakagusiga bakaguta cyangwa se bakaba nk'abakwanze kugukubita bya hato na hatoya bo kugeza isaha ndetse n'abavandimwe bawe mubanye muti ababyeyi banjye ubu ngubu njya nkurikirana amakuru nkabaza abasaza banjye bambwiye ko nta bari mu rugo ntabwo barambwira aho baba barimukiye ariko rero basaza banjye turavugana namaze kumenya Imana njye narababariye narangije kubababarira ku buryo umuntu iyo yasenze burya agira kubabarira muri we narababariye nubwo batansabye imbabazi ndibuka rimwe hari igihe basazanye bambwiye ati si ibyo bikobwa byawe gusa uri kubyara icyo gihe nabwo banteye intimba cyane bashobora kuba batabyibuka ariko jyewe ndabyibuka naje kubyibuka ndavuga ntibajyaga bambwiye ati si ibyo bikobwa byawe umaze kubyara gusa ubwo rero naje kubabarira rwose bikomeye n'ubu ngubu njya mbahamagara tukavugana nkabwa ntimwazasuye kuko ati tuzagusura nubwo bataraza ariko ndategereje isaha y'Imana nigira wenda bazansura mu buzima bukakaye rero nabayemo nyine ntabwo bari bazi icyerekezo nyine ndimo ntabwo bari bazi aho mba urumva nahuye n'intambara nyinshi n'ubu bazabyumva wenda bitambuka kuko ntabwo bari bazi ubuzima nabayemo nabwo mu mujyi wa Kigali ntabwo bazi ko inzu yanguye hejuru nyine nkimara kubana n'umugabo urumva nabwo nyine leta yarakomeje iradufasha kubera ko nawe nta bushobozi yarakomeje iradufasha leta yo kabyara n'uwo mubyeyi nkabashimira Paul Kagame Imana igihe uri murinda aragahora ku ngoma ibihe byose Imana yamushyizeho ikomeze imukomereza amaboko kandi ikomeze imurinde nabaye muri ubwo buzima mba muri iyo nzu nziza kungwa hejuru imaze kungwa hejuru yatuguye hejuru n'abana ipoto y'umuriro iyigwa hejuru urumva hari insinga z'intuza z'amashanyarazi hamwe n'igiti cyari cyegereye inzu aho n'abagahungu b'umukanserege abantu bari bazi ko napfuye byarangiye ubwo sinzi igihe abana babakuriye mu nzu abaturanyi gusa barampamagaye barambwira ati wari uzi n'ikindi ati ruwize ati sohoka ati inzu yakuguye hejuru ubwo nari ndi mu cyumba nambaye igitenge kugira ngo nkwite undi y'amezi atatu ariyo yiyanga y'uwo mwana wapfuye w'umuhungu ubwo nyine bankurusha leta abapolisi baraza bona nabo nta kuntu bakinjira muri iyo nzu kuko hari imwe umuriro kubwira imbaraga z'imana rero ariko nayo njya gusenga imana ikambwira ngo mwana wanjye ngo dore nsohoye ibishaje ngo dore ninjije ibishyashya nkavuga ngo se imana iri kumwe ngo dore isohoye ibishaje ijije ibishyashya ni ibiki igiye kwinjiza ko nzi ko nta kazi mfite nzi ko n'umugabo nta kazi afite ni ibiki igiye kwinjiza inzu twabagamo twabaga mu mazi niho muri hari mu mazi ndekibwe twabaga mu mazi kubera ko nabwo n'abana babonaga aho bagira amabinjiraga mu nzu bakandagira mu byondo yari amazi cyane bikaze byumve ku buryo ntabonaga n'ahantu ndaza ririya gare ryanjye babonye mfite nagiye nkunda kujya njya kuricumbikisha ku bipangu by'abakire igihe kimwe bararifata bakajya baririka igihe kimwe baramwe ngo ninze asohore igare ryanjye ahantu nari bikaga bari nshohoje ndavuga nti Imana rero wavuganye nanjye ujya umbwira ko usohoye ibishaje ukaba winjije ibishyashya ntinone ntirigare ryanjye ndarizanye ntidore niyo maguru yanjye nturifate uririnde ntiwe Mana nishingikirije kuko nta wundi murengezi mfite ubwo igare narirazaga hanze nkafata ibati nkarizirikaho nkacomeka ku rugi n'inzu twabagamo nta nubwo yakingwaga kwari nko kwegekaho ariko nkabwira Imana ngo Mana uturinde undindane n'ibyanjye byose igihe cyaje kugera uwo niyo nzu imaze kugwa nkine urumva nta nubwo nabonaga nk'aho negeka iryo gare narirekeye hanze ubu inzu imaze kungwa hejuru leta n'ubundi yari yarambwiye ko izampaho kuba yakunze kugeza ikansura kenshi nkabashimira abayobozi bayoboraga hari akakiru
sosiyare w'umurenge na gitifu w'umurenge abo bose ndabashimira bahebraga hari muri Kakiru kuko rwose bahamfashije banshyira ku rutonde rw'abantu bagomba guhabwa aho kuba narahabona ubwenzu ikimara kutugwa hejuru bahise badukodesheje none inzu twabagamo haraho bita muri Kigogo muri Kigogo naho twarayiye yari inzu yakumba kamwe na saro ibaza kumba kamwe na saro mu bana barenze umunani ndavuga ni semana kwa buze gusoba ibishaje kwa bihize tukaba winjije ibishyashya ni none ukabushyize hanze bana kakageni none ho bigende gute ubwo ndasenga ndasenga ngo nayo nyitwite iyo nda ndasenga mbwira imana ngo mana wantabaruka ndengera imana yo kabyara rero iyo nzu nyijyamo nayo nyigiye bona bona kubiza ndagerageswa iyo nzu twari turimo kugira ngo umuntu asohoke nabwo mukunze kugira bana ngo ni mu byuke dutambuke haba tugiye hanze kuri toilette kuko toilette yari iri hanze abana barabanzaga bakabyuka tugasohoka tukajya hanze kuri toilette igihe cyaje kugira rero amazaza kuzura kigiye kumva numva telefone numva sosiye yamamagaye ngo ruwize we ngo zinga imyenda ngo ufure imyenda y'abana ngo nurangize ngo tukujyane inzu yabonetse yo kubamo subiye inyuma gatoya isezerano ryiza itarasohora urumva yanda nari nkwite umwana yapfiriye mu nda umwana mfira mu nda naburaga iminsi ibiri ngo mbyare urumva igihe cyo kuvuka cyari cyageze umwana mugenda na mu nda iminsi umwana yarapfuye mu nda ntarenzi iminsi ine ubwo uko twabivuga tujya gusenga njye n'umugabo twari muri twari abatora baririmbyi tukazinduka tujya muri korari saa kumi n'ebyiri byasibaga ko tuba twageze muri korari ubwo nanjye namubwira nti uyu munsi reka tujye gusenga ubwo nafashe bibiliya mfata n'igitabo cy'indirimbo shyira mu ishakoshi ndamubwira nti tugende ku rusengero arangije arambwira ati se waretse tukabanza tukajya kwa muganga hanyuma tujya kureba ikibazo ufite mu nda kuri kuvuga ko umwana atonka mu nda numvaga nta kibazo ufite gikomeye ntazi ko umwana yamfiriye mu nda ubwo twaragiye duca kwa muganga hari Akakiru tuhageze bancisha muri ekogarafi ya mbere barambwira ngo umwana ntibari kumubona bancisha mu ya kabiri baravuga ngo ntabwo bari kumubona bancije mu ya gatatu baravuga ngo umwana yapfuye ibaze kugendana n'umwana kugira ngo ugendane n'umwana iminsi ine hafi icyumweru mu nda yarapfuye utabizi ubwo nyura muri ubwo buzima ndangije ubwo ngubwo ndavuga nti rero muganga aratubwira ati mure muretse muguma aha ati kugira ngo umwana tumumukuremo ndavuga nti oya muga nti reka tubanze tujye gusenga ntabwo nabyihanganiye ubwo nahise ngenda sinakumva ikibazo mfite sinagira impungenge nahise ngenda nk'uko ndagenda njya ku rusengero ndagenda mbwira mwarimu w'itorero nti pasiteri wanjye ari hehe ngo asengere nawe ntabwo nari namubwiye ikibazo mfite ati pasiteri rero ati ntawuhari ntawe uhari pasiteri nese ko washaka kuhasengera ati sufite ikihe kibazo ndamubwira nti disipurine uzi ko ubungubu ndi kugenda ubungubu umwana yarapfiriye mu nda kese mbwira ati umva ruwize bati nta n'umutima ugira ati tugenda ujye kwa muganga agira vuba ubwo nahise nsubira inyuma ndagenda njya kwa muganga ariko ngenda mbwira imana ngo mana wavuganye nanjye mana hari byinshi wansezeranye njya mbwira kuzamuha nko kuba kare ntabwo napfa ngo ngende ubungubu abana banjye mbasize hanze ntaho kuba bafite ni kuko hari icyo wavuganye nanjye ni wowe ndindiriye wenyine gusa ubwo naragiye nyine ndasenga ubwo nyine babanyurisha igitanda bantera za tobari nyine kubw'imbaraga z'imana murambyaye umwana nsigara ndi muzima sinapfa umwana mubyaye batambaje imana yihesha icyubahiro ndabyibuka nateye ikorasi ivuga ngo warahabaye mana we warahabaye cya gihe warahabaye nyir'ingabo warahabaye cya gihe warahabaye mana we warahabaye cya gihe ndangije ndavuga nti mwana warahabaye cya gihe ntiwarandinze nasimbutse imva nyinshi n'ubu ngubu uracyanira uracyari kumwe nanjye nticyubahiro n'icyaha uragahora ku ngoma ibihe byose murakoze kudusangiza ku buhamya bwanyu buriya uko byagenda akazi tuzongera tuganire noneho najya nabaha umwanya mukatubwiriza mukabwira dukurikije ijambo ry'imana nabyo nta kibazo subira inyuma gatoya ubwo nyine igihe cyarageze nyine ndimuka mbona bampaye inzu yo kubamo ubu nsigaye mba muri etaje Kagame yarakoze rwose umva Kagame ni umugabo uruta abandi bose mbese namugereranya n'imana yanjye yandinze cya gihe
nti mbona nkayinzi yo kubamo ikintu nakifuriza abanyarwanda nuko bajya basengera Kagame akomeza kayobora igihugu cy'u Rwanda kuko Kagame yabanye nanjye ahinzi yo kubamo abana banjye nta kibazo bafite aho kuba n'ukuri nta kintu namushinja bajya bamusengera hari hose kugira ngo Imana ikomeze murinda akomeze ayobora igihugu cy'u Rwanda kuko nta wundi muyobozi naba narabonye kuva mu mavuko yanjye naba narabonye wangana nka Kagame ati nta wundi muyobozi nabonye kuva mu mavuko yanjye wangana na Kagame baguhaye inzu ubamo rero nanjye nayibonye menya ubuzima bundi busanzwe bwo kugira aho uryama ni kimwe none kugira ngo urye ni ikindi wambwiye uti mutwaye nta kazi afite nawe kandi ikibazo ufite kigaragarira buri wese hanyuma mubereho yo bigenda bite kugira ngo umuntu ibyo kurya mubereho nyine kugira ngo mbone ibyo kurya ni ikibazo byo kurya mbibona bingoye mbona ariko nkabwira impano ngo mwana wambwiye ko utazanyicisha inzara mwana uvuga ko nta mwana wanjye uzasonza mpagaze ahangaha ndi kuvuga ibyo Imana yankoreye nkaba nshimira abantu banyambikira abana nkashimira abantu bangaburira abana kugira ngo Imana izabarinde kandi berekeje hamwe uko byose Imana ijye ibaha umugisha izabarinde n'indwara z'ibyorezo ibarinde na koroni ibarindire n'imiryango nkaba nongeye gushimira ababyeyi bajya bampa amashakoshi y'abana yo kugira ngo babashe kugera ku ishuri kugira ngo Imana yagure ubucuruzi bwabo ibyerekeje hamwe uko Imana ijye ihora isuka umugisha ubu ngubu mpagaze ahangaha ndi gushima Imana kuko Imana inyambika ikoresha abantu hirya no hino urabona ko abana banjye nta kintu babaye mu buzima busanzwe abonye bavuga ko nta kibazo bafite ariko Imana ihora ibahishira ikampishira nanjye abana banjye kuva mu mavuko yabo Imana ikoresha abantu bakabambika n'Imana ikoresha abantu bayo bakambika abana banjye bakabona inkweto zo kwambara bakabona ibyo kurya nubwo rimwe na rimwe hari igihe nyine batabibona nyine bakihangana nawe ukurikiye Baraka TV uyu nguyu waba umwanya wawe wo kugira ngo ufashe abana cyangwa se uyu mudamu uyu yaba ari wo mwanya wawe ubishobojwe cyangwa se ubishoboye wumva uhamanya n'umutima wawe ko hari icyo ugomba gukora rwose uyu ni umwanya kugira ngo icyo ushaka gukora cyangwa se icyo utekereza gukora ube wagikora mama rero ni wo mwanya nari ndi kukubwira ati rwose washaka gutambutsa ijambo ry'Imana uyu mwanya turawuguha kugira ngo uze kugira abo ubwiriza cyangwa se utubwirize ijambo ry'Imana nimba nta kindi gisigaye ku mutima wanyu mu buhamya musanzwe muzi mufite cyangwa se mutanga nimba nta kindi mwibagiye kudusangiza tusubiye inyuma gatoya umubereho nyine urumva ko bingora kugira ngo abana bige ni ikibazo kubona amakayi nk'ubu mfite ubugeze segonderi yagiye kujya segonderi mu wa kane ubu yarakoze nawe nyine ni ukwiga nyine mu bintu bigoye cyane ni inshuti n'abavandimwe nyine bamfasha mbese n'abo tutavukana nabonye abantu bandutira abo tuvukana bakamfasha abana banjye bakiga ubu ndi kubwira Imana ngo mana se ko agiye kujya mu wa kane noneho ubwo biri bugende gute mfite na musaza bafite imyaka 14 nawe ubu yarakoze mu wa gatandatu pirimeri ubu nta niforoma afite n'ubwo amanota atarasohoka ndikubwira nti saragera segonderi gute nabyo ni ibintu bimpangayikishije cyane bose uko bose bariga ubundi uwo utiga ni umukuru nawe nuko yabuze icyo yakora ubushobozi bwarakomeje buranga nyine bahitamo kubyihorera bitewe n'uburwayi afite mama hari abantu ntihapfa abandi ndabizi neza mu kwizera Imana abana baziga ni ugusenga cyane kandi ariko mu mbaraga z'Imana yashyize mu bantu ntago abana basabura uko biga abadukurikiye rwose mubigiremo mubigire ibyanyu mubigire ibyanyu kugira ngo abana bige ni byiza cyane gufasha ni byiza cyane kandi ino si tubayemo ntawe utabukeneye ubufasha ushobora kuba ufite byinshi cyane wibwira ko utafashwa ariko buriya uba wibeshya nta muntu udakenera ubufasha wagera kure hashoboka wagera hasi hashoboka nta kure hashoboka wagera utamanukana na hafi wagera utazamukana niyo mpamvu rero mu byo ufite bikeya ugomba kubisangira n'abandi mu byo ufite bikeya ugomba kujya nibura aburemo ibyishimo akumva yishimye kubera wowe kandi aba ari byiza kugira ngo umuntu yumve yishimye cyangwa se yumva abayeho mu buzima anezererewe wabigizemo uruhare numva njyewe ku bwanjye mba numva nta kintu cyaruta icyo ngicyo kuba umuntu yanezerwa avuga ngo mbikesheje Abel wenda nivuge
kumuntu yanezerwa avuga ngarabinkesheje mba numva kuri nge rwose mba numva bimpagije nawe ubyumva kimwe nkanje birashoboka cyane rwose kwa badukurikiye ubyumva kimwe nanje ushobora kugira icyo ukora kugira ngo abana bo mu byeyi bige n'umuntu umwanya ni wawe rwose kwizi ijambo ry'Imana bambwiye ko muvuga butumwa bimwanya nawe turaguhariye yego murakoze cyane sobanye mu gutoya umuntu umwe yambaye ubufasha arangije aho amafaranga byari 100,000 kandi ndavuga nti reka nshake ikintu cyo gukora ndebe ko najya mbasha kubona umuntu n'isabune ndangije amafaranga ari kubura kudahaguruka ngo ngende wemeye no gutuma n'iki ndagenda nyashora mu myenda ngahara ku gisozi mbaye bayunguru ndazanze hano mu isoko ryo gikomera ndayizunguza ndayicuruza kubera ko nyine ni inkengero z'umujyi kubera no kutamenyera kurangura bari bayimpere amafaranga ari hejuru ngeze hano ngiye kuyicuruza niba babyumva narahombye maze guhomba amafaranga narisigaranye guma mu rugo burarangiye nyine bano basubiye ku ishuri biba ngombwa yuko nyaguramo ibikoresho by'abana ndaje nyine ngasigaye hamwe n'ubundi mbyicaye nkunzwe n'ubwiza bw'imana n'imana y'imana nkunze ariko uba wabonye amafaranga ariko udaha uko byagenda kose ntabwo wabura ikintu ukora wabonye amafaranga ntabwo nabura icyo gukora yego birumvikana nta kibazo ku bw'imirimo n'ibitangaza by'imana ndabyizeye cyane ko hari icyo bizatumarira cyangwa se kino kiganiro hari icyo kizadufasha mukaba badukurikiye mugira icyo mukora ndabizi muri abatunzi kandi ubutunzi bwacu tugomba kubasangira n'abandi bari byiza cyane kurushaho yego subiye inyuma gatoya ndumva ari ikintu nshaka kuvuga cyane kugira ngo abantu bacyumve gukorera imana burya ntako bisa hari ko yasigye imfashe ivuga ngo gukorera imana ntako bisa kuva mu masezerano biragatsindwa yikorere urebe uko umwami imana azakugenza gukorera imana ntako bisa kuva mu masezerano biragatsindwa yikorere urebe uko umwami imana azakugenza nawe mugabo yikorere nawe musore yikorere urebe uko umwami imana azakugenza nawe mubyeyi yikorere urebe uko umwami imana azakugenza gukorera imana ntako bisa kuva mu masezerano biragatsindwa yikorere urebe uko umwami imana azakugenza murakoze cyane isaha nyine ngiye gushimira abantu bakoze umurimo w'imana umurimo w'imana bawukoze bangaburira umurimo w'imana bawukora banyambika umurimo w'imana bawukora baha abana amakaye yo kujya ku ishuri abana bawukoze bambika abana bambaye ubusa umurimo w'imana bawukoze banyambika umva ndabashimiye imana igihe bari kumwe nabo ibihe byose nize turebe imbere dutegereze igitondo twiringire imana yacu ntizakore imirimo izirukana satani izategeka isi yose tuzanesha ntidusaba kuko imana igitwumvira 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 aho data na mama batabaye warahabaye mana urandengera aho data na mama batabaye warahabaye mana urandengera aho data na mama batabaye warahabaye mana urandengera amena
Yesu nashimwe cyane akanya nkaka ngaka harahimi imiryango yabitarabaye yaba yarakurengeye haraha abavandimwe baba barabaye batabara kurengeye n'ukuri n'ukuri musenga Imana kandi musengana umwete igihe tugeze muri cyo gusenga Imana by'ukuri no gukorana umwete igihe tugezemo n'icyo kwihana ibyaha igihe tugezemo n'icyo kumvira Imana kuko ngo utumvira umwami Imana atazaragwa igihugu cyo mu ijuru. Yesu nashimwe cyane akanya nkaka ngaka ndi imbere yanyu abataza amazina yanjye nitwa Mutezimana Marie Louise ndo mama w'abana umunani ndashima Imana ko yangiriye neza ndashima Imana ko yampaye amahoro yo mu mutima Imana yanjye ni muyimbere icyubahiro. Akanya nkaka rero ndashima Imana ko yabanye nanjye ikampa abakobwa n'abahungu aharaho yonza guhura n'iki kibazo cy'ubumuga sinabyare nari guhangayika ariko ndashimira Imana ko yampaye urubyiro Imana yanjye ni muri icyubahiro. Yesu nashimwe cyane akanya nkaka ngaka ijambo nabazaniye ni ryo kubaha Imana ijambo nabazaniye ni ryo gukora umurimo w'Imana nk'uko bikwiriye ijambo nabazaniye ni ryo gusubira ku rufatiro ijambo nabazaniye ni ryo kubaha Imana nayo ikabubahisha kuko buryo wubashye Imana nayo irakubahisha iyo wubashye Imana Imana igukorera ubukwe iyo wubashye Imana irakugaburira iyo wubashye Imana irakunezeza. Yesu nashimwe cyane hari ijambo ngiye kubaha riboneka muri Yesaya 33:15 umwibashe kubisoma aze kubisoma kugira ngo Imana uze kuri kumwe nawe. Yesu nashimwe cyane haleluya haleluya oh haleluya oh haleluya Yesu Kristo Imana muri kumwe namwe. Yesu nashimwe cyane ngo nimwubahe Imana kandi Imana nayo izabubahisha ngo nimukore umurimo w'Imana bishyiri ku manywa ngo nimukore umurimo w'Imana kuko dore igihe kirageze kandi kirasohoye ngo nimukore umurimo w'Imana kuko Imana iraje kandi ije guhemba no guhana ngo nimukore umurimo w'Imana ntacyo muhebyeho buri wese akorera Imana ntacyo arebyeho buri wese yitandukanye n'abatizera buri wese yakwifata uko atari buri wese yamara imaraga buri wese yamara gukiranuka buri wese yitandukanye n'ahatizera buri wese yonyumbere yambara imbaraga ngo dororaje kandi aje guhemba no guhana izotekerevaya bayereza amahando ngo dore Imana iri kumwe nawe ngo ese ni iki kibateye ubwoba izotekerevaya ngo nimwambare gukiranuka ngo hemwe ngo nimwihane kandi mwongere mwiyese ngo nimwihane kandi mwongere mwiyese Uwiteka ari kumwe nawe ngo dore acyicaye ku ntebe y'imbabazi ngo kandi dore aje bidatinze ngo nimwamare impara y'umwuka ngo nimukwete inkweto zanyu zotekerevayabayereza amahano ngo dore Imana iri kumwe nawe ngo dore ndinze igihugu cy'u Rwanda ngo dore ngishyizeho uburinzi bwanjye yemwe ngo dore ngihagazeho ngo kandi dore ngihagazeho ngo yemwe yemwe ngo nimusengere umukuru w'igihugu cy'u Rwanda ngo dore yashyizweho nanjye yemwe ngo dore yashyizweho nanjye yemwe ngo nimuhanga amaso ngo kandi mwumve ngo kuko ndi Uwiteka Imana yanyu
yabakuye mu gihugu cya Egiputa mu nzu y'uburetwa ngo yemwe ntimukagire izindi mana mu maso yanjye ngo kandi ntimukagire izindi mana mu maso yanjye ngo yemwe natanye inzira y'imana yemwe ngo nimugaruke kunkorera ngo nimugaruke ku murimo wanjye mu nkorere ngo yemwe bahirinde mwe ngo nimwambare imana ngo yemwe bavuga batumwa mwe nimuvuga ijambo ryawe nk'uko bikwiriye ngo yemwe bashumba nimuyobore intama zanjye neza ngo yemwe bashumba nimureke kwifata uko mutari nimureke kwifatanya n'abatizera yemwe ngo nimwambare intwaro zose z'umwuka ngo yemwe ntasire inyuma nimwambare imbaraga Uze kwa Yesu amakuba yawe uyamubwire mubwire buhoro ibikuriza wikugira ubwoba kandi wirira mubwire buhoro ibikuriza wikugira ubwoba kandi wirira abaremerewe n'ibiruhanya babwire ko Imana yabaruhura ubahumurize utumukiza amara agahinda none wirira mubwire buhoro ibikuriza wikugira ubwoba kandi wirira bwira Yesu byose n'inshuti yawe ibikubabaza n'ibigutera arakunda fasha ngo abashavuye izere ijambo rye kandi wirira arakunda fasha ngo abashavuye izere ijambo rye kandi wirira arakunda fasha ngo abashavuye izere ijambo rye kandi wirira Yesu nashimye cyane abaremerewe n'ibiruhanya nimubwire Imana irabaruhura ngo nimubwire byose mumubwire byose afite imbaraga mumubwire byose afite igisubizo yewe urushiremerewe sanga Imana irakuruhura yewe mutima uremerewe wowe ufite gucika intege yewe ufite kunamuka yewe ufite gusubira inyuma ngo bwira Yesu ni byose kuba umufite ngo bwira Yesu ni byose Yesu niwe ufite ijambo rya nyuma ubuzima bwawe Yesu niwe ufite ijambo rya nyuma kucyo wishingikiriyeho Yesu niwe ufite ijambo rya nyuma kugira ngo ubashe kwiga Yesu niwe ufite ijambo rya nyuma mu buyobozi uyobora Yesu niwe ufite ijambo rya nyuma sanga Yesu akwambika imbaraga yewe urushiremerewe ngo sanga Yesu Haleluya haleluya Yesu nashimye cyane ngo yewe uhura n'intambara yewe ufite ibibazo yewe wacitse intege yewe wasubiye inyuma sanga Yesu niwe ufite ijambo rya nyuma ku buzima bwawe sanga Yesu niwe uhuguye imbaraga sanga Yesu niwe wagura ubucuruzi bwawe sanga Yesu niwe uguha imbaraga sanga Yesu niwe ugira umumaro mu bucuruzi bwawe yewe sanga Yesu narangiza kuruhure Yesu narangiza angiza guha abakiriya b'umugisha yewe sanga Yesu niwe ufite byose sanga Yesu kuri byose wishingikirijeho udafite Yesu nta mumaro Haleluya haleluya sanga Yesu niwe ufite ijambo rya nyuma ku buzima bwawe yewe ndabwira umukobwa sanga Yesu ndabwira umubyeyi sanga Yesu ndabwira umugabo yewe sanga Yesu
Yesu, Yesu ni ufite ijambo rya nyuma ku buzima bwawe. Naho akishinikiriza ku by'isibingana gute, ariko udafite Imana. Udafite Imana, Imana ni ishobora byose. Iyo ufite Imana, ni ufite ijambo rya nyuma ku buzima bwawe. Iyo ufite Imana, ni guha amafaranga. Iyo ufite Imana, ni guha ubutunzi. Iyo ufite Imana, ni guha ubwenge. Haleluya, haleluya. Iyo ufite Imana, ni ishobora byose ku buzima bwawe. Zamuri Imana yawe icyubahiro nimba hari icyo wumvise aka kanya. Haleluya, haleluya. Hari irindi jambo nshaka ko musoma. Ijambo riboneka muri Zaburi 46 ku murongo waho wa kabiri, naryo muri somo rirabahumuriza. Mwongere muririmba indirimbo yo mu Gahindirani 8 ivuga ngo tunganire Imana ubudasiba. Haleluya. Imana nishimye cyane. Muri iyi minsi Imana iri kubabazwa n'abantu bacitse intege. Muri iyi minsi Imana iri kubabazwa n'abantu basubiye inyuma. Muri iyi minsi Imana iri kubabazwa n'abantu bayivuyeho. Yewe wirizaga iminsi itatu ukaba utakiriza iminsi itatu. Yewe wavugaga ubutumwa ukaba utakivuga ubutumwa. Aka kanda kubwiye ngo sanga Yesu yongera guha imbaraga. Aka kanda kubwiye ngo wongere usange Yesu yongera gusubiza ku rufatiro yewe. Ngo hasigaye nayo ntarange. Ni ukuri ni mukorera Imana bikiri ku manywa. Dukorera Imana bikiri ku manywa. Dukorera Imana bikiri ku manywa. Dore bugiye kwira. Dore bugiye kwira. Isuzume niba uri gukora. Wowe wabwiye Imana kuzayikorera. Yavuga ukore dorije guhemba no guhana. Diri yisaraje. Hari mwararobanura. Diri yisaraje. Hari mwararobanura. Diri yisaraje. Hari mwararobanura. Yesu nashimye cyane. Yesu araje. Hari mwararobanura. Nimba warakoreye Imana by'ukuri. Yesu araje ari mwararobanura. Niba waravugiye Imana by'ukuri, dore Yesu ari mwararobanura. Niba warakoreye Imana nk'uko bikwiriye, dore Yesu ari mwararobanura. Ngo yewe bafite inzara n'inyota, nimusange Yesu. Yesu arabaruhura. Yesu niwe ufite ijambo rya nyuma ku buzima bwanyu yemwe. Ni ukuri Yesu niwe ufite ijambo rya nyuma. Kandi ngo wubashye Imana ntabwo ijye imukoza isoni. Igituma nanjye mpumeka umwuka w'abazima ni uko nubashye Imana. Iyo ntaza kubaha Imana mba meze nk'abandi bafite ubumuga mugenda mubona baba basa nabi. Ariko kubera kubaha Imana, Imana murabona ko ihora inezeza. Niyo ntabona icyo kurya n'icyo kunywa ariko mfite Imana, icyo ni cyo kintu cya mbere Imana yo mu ijuru ishima. Yesu nashimye cyane. Amina. Haleluya. Imana ni ishimwe kandi ihabwa icyubahiro. Shimye Imana ko ari umukozi w'umuhanga. Imana igirebera hose icyarimwe. Imana igikuremo n'ibitangaza. Ibyo aho umwana w'umuntu yananiwe, Imana ihitangira gukora. Nkababwira abantu bari mu gihugu cy'u Rwanda, mbabwira ngo nibubahe Imana nayo izabubahisha. Nkaba mbabwira ngo bareke gucika intege no kunamuka ku murimo wabo. Nkaba mbabwira ngo nibanande ku Mana, kuko Imana ariyo ifite ubutware n'ubushobozi. Nkaba mbwira abayikoreye bacitse intege ngo bongere basubizwe imbaraga. Nkongera kubwira abaririmbyi bataye umurimo wayo ngo bongere bambare imbaraga bakorere Imana, kuko dore igihe cyo gukora ni iki. Nkaba nongera kubwira abashumba bagitwara intama uko bishakiye kugira ngo bongere basubire ku rufatiro, kuko dore Uwiteka araje kandi aje guhemba no guhana. Haleluya, haleluya. Imana yacu ni ishimwe cyane. Ntihagire umuntu unyanga ngo yumve ko wenda hari aho naba namukomerekeje. Tube inshuti, twubahe Imana, kuko Imana nayo izatwubahisha, izatugirira neza. Murakoze cyane. Yari Mutezimana Marie Louise. Imana ibahe umugisha.
Ngese nuko bigaragara nyine no mu matwa turi kuganira yatubwiye ngafite abantu umunani murabona ko bamugaragiye reka tubasabe no batwibwire witwa nde ufite microphone Ne twubirenge Imana Charlotte Charlotte Iyi no mu muna wawe Yatwe neza devoto Inde Wineza Wineza Wina kugira isonis Eh it can this Eh it can Nje ne twane ukora Josiane Nibikora Josiane nibikora Eh Okay Nakoze nabara nami muratwibwira nta kibazo rwose Wewe witwa n'umwana Eh Kaniye neze Prince Eh niyo nize Prince Kuma kangaye pray Makabiri Nibiga makabiri Primeri Ndikumva wayarangije sha Impamvu nuko ari byo numvishije nyine mama yavuze nibyo byambabaje nyine nk'ibihubwo nk'ibi uko yabayeho nyine anambyara kubera ko ari njye we mukuru nyine niwe mfura ya mama wawe ufite imyaka ingahe mfite 23 23 wowe ntabwo wiga se Njyewe ntabwo niga nagarukiye mu wa gatandatu primaire nabuze ubushobozi ubuze ubushobozi wari ufite ubushake bwo kwiga se nari mbufite kuko nyuma yaho nize kudoda nize iby'imashini ariko nagezeho n'umuntu washatse warambwiye ati nzaza nyigishe kudoda ndagenda aranyigisha ndarangiza icyo ubwo nyine narangije kwiga nyine ndicara nabuze imashini nyine yo kudoda ngo nanjye njye kudoda ariko ubonye imashini rwose badoda nta kibazo mbonye imashini nagenda ngadoda bavuga ko imashini igura ngahe se imashini hari ziratandukanye hari iyigura 80 hari n'iyigura 100 hari iyigura 80 hari n'iyigura 100 birashoboka cyane rwose ko imashini uzayibona imana izaguha imashini ujye udoda niba babikoraho kuba babirangiza kubyiga hari n'ubu ngubu nyine iyo mbonye hari n'igihe mbona mu kiraka ngajya gutira ariko iyo banyemereye nyine ndadoda iyo byanze nyine ubwo nyine icyo kiraka ndakireka abantu dodora bakubwira ko ujye wadodora neza Nika tuzaba n'imyenda yacu na tujyudiza nta kibazo nta kibazo nanyuma nta kibazo byabaye kuri mama ntabwo twakubwira ngo rwose ntabwo ari byiza ariko nyine nta mpamvu yo kuganira n'agahinda nta mpamvu yo kurira ni ubuzima bibaho kandi bizashira turabashimiye rumwe mwaduhaye tuzongera kugaruka twizeye ko hari icyahindutse murakoze cyane kandi Imana izabafashe rwose namwe murakoze